inshuti bavandimwe mukurikiye umurongo wacu abakerubimu TV twongeye kubasuhuza Kristo Yesu akuzwe. Uyu munsi rero twongeye kugaruka turi kumwe n'umuvandimwe wacu yari amaze iminsi ataboneka ubwo arabibwira kandi ababwire n'aho yari ari muri iyi minsi. Tubasuhuje rero njye ni Muderi Ascension nongeye kubabwira nti Kristo Yesu akuzwe. Ijambo ni ryawe. Kristo Yesu akuzwe. Reka ryose. Umuvandimwe wanyu Widi Kimenyi, turaje twongeye kugaruka kugira ngo tuganire ku bijyanye n'insanganyamatsiko y'uyu munsi twabateguriye, aho twibajije ikibazo ku bijyanye n'amabuye. Turi kwibaza ati ese ni irihe buye witwaza ugendana naryo? Ibyo ni byo tugiye kugenderaho twibazaho, cyane cyane tureba muri Bibiliya icyo ibuye ryatufasha cyangwa se ritubwira, kubera ko turisangamo kenshi. Ariko mbere yuko dutangira iyo nsanganyamatsiko yacu, rero nifuza ko dufatanya kuvuga isengesho dusanga muri Zaburi ya 90 na gatanu, ubwo mudukubone imbere 94. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Nimuze tuvugirize impundu Uhoraho, turirimbe urutare rudukiza, tumuhinguke imbere tumurata, tumuririmbire ibisingizo, kuko Uhoraho ari Imana y'igihangange, ni umwami w'igihangange, asumba imana zose. Ni we ufashe imizi y'isi mu kiganza cye, maze akagenga n'impinga z'imisozi. Inyanja ni iye, ni we wayiremye, n'ubutaka bwumutse bwabumbwe n'ibiganza bye. Nimwinjire duhine umugongo, twuname dutere ivi imbere y'Uhoraho waturemye, kuko ari we Mana yacu, naho twe tukaba imbaga yo mu rwuri rwe, n'ubushyo buragiwe n'ikiganza cye. Iyaba uyu munsi mwakundaga mukumva ijwi rye, ntimunangire umutima wanyu nk'i Meriba, nk'uko ku munsi w'i Masa mu butayu, aho abasekuruza banyu banyinjaga, aho bangeragerezaga, n'ubwo bari babonye ibikorwa byanjye. Mu myaka 40 nazinutswe iyo nyoko, maze ndavuga nti ni imbaga y'umutima wararutse, ntibazi amayira yanjye. Nicyo cyatumye ndahira uburakari ko batazinjira mu buruhukiro bwanjye. Ubaye Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka n'ubu n'iteka ryose. Amen. Bavandimwe, rero ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi twagiye twibaza ku mabuye tugendana nayo. Hari abavandimwe, hari abantu ubona wenda bambaye ibintu bitandukanye, inigi, amashenete, amasaro runaka. Ibyo byose bimwe muri byo bituruka mu mabuye. Niyo mpamvu uyu mugoroba rero tugiye kugenda tureba se aya mabuye ari byo tubona bigaragara n'amaso yacu, wenda muri Bibiliya naho tukabisangamo, yaba bishaka kutubwira iki kugira ngo Nyagasani atumurikire. Umuvandimwe rero aradufasha kugira ngo tubashe kurushaho kusobanukirwa cyangwa se kurushaho gusanga Yezu, kugira ngo adusobanurire. Ni we mwigisha wa twese kugira ngo atuhe urumuri kuri ku byo tubona cyangwa se tubana nabyo buri gihe. Urakoze. Urakoze Willy, ubwo nagira ngo twese dusingize Gitare, ube rutare rutajegera, ube rutare rutazima, niko hari twaya turirimba.
ariko muribuka na ndirimbo gitare we cyangwa se turibuka nirwo rutare nkingi negamiye nirwo rutare negamiye mbese muri makeya urutare na Bibiliya ni inkuru ndende ni inkuru nziza ndavuga inkuru nziza kuko Yesu Kristo ari inkuru nziza urutare ni inkuru nziza ngira ngo rero mu bintu dukoresha buri munsi byaba ibyuma byaba ubwo ndavuga ibyuma bikoreshwa umuntu uza mu ngo ibyuma tugendamo ibyuma dukoresha mu kazi ibyo byose buriya hari aho bihuriye n'amabuye kugira ngo mwumve agaciro gakomeye k'amabuye yewe abantu muzi ko bafite mu butaka bwabo amabuye baba bafite amahirwe n'ibyago hari abo mvuze muzi bafite amabuye mu butaka bwabo bibateza ibyago ariko nanone baba bafite amabuye mu butaka bwabo bibaha nabo amahirwe aya mabuye rero niyo tuhita dusanga mu gitabo cy'intangiriro mu mutwe wa kabiri aho batwereka ko mu byari bigize Edeni harimo amabuye meza amabuye y'ubwoko bune ubwo bwoko bune bw'amabuye nyuma yaho mu byahishuwe kuko buri gihe iyo mvuze intangiriro mpita mvuga n'ibyahishuwe bwo noneho batubwira amabuye 12 yubatse inkingi za Yeruzalemu ariko ayo mabuye akaba ari imbere n'inyuma no ku miryango ya Yeruzalemu ayo mabuye nanone mwibuke yuko mu gatuza ka Aroni hari harimo icyo nakita nk'urunigi nubwo atari ryo zina ryacyo icyo bita pectoral yari mu gatuza ka Aroni nayo iriho amabuye 12 ayo mabuye 12 ahagarariye imiryango 12 ya Isirayeli ariko biza kurangira baduhaye ibuye rimwe rihagarariye imiryango yose y'abizera nyuma muri mu isezerano rishya iryo buye ari ryo Petero muri makeya rero biragoye gusoma Bibiliya utabonyemo ijambo ibuye utabonyemo ijambo amabuye Ikinyarwanda rero mu bukene bwacyo hari amazina tudashobora kubona byose tubyita ibuye tubyita amabuye nituza gukabya turabonamo zahabu tubonemo feza tubonemo umuringa ubu amazina y'amabuye araba arangiye ndavuga mu Kinyarwanda ariko hari utubuye dutoya ubwo nakwita kukwera ku mucanga iyo rero ku mucanga uzamuka uragenda ukagera kuri zahabu kuko n'umucanga ni urwego rw'amabuye umucanga rero tubona muri Bibiliya niko babwira Aburahamu bamubwira bati abana bazangana n'umusenyi wo ku nyanja ariko nanone bakatwibutsa zahabu wenda nko muri Ezekiyeli 16 aho batubwira ko umukobwa wa Siyoni yagiye akura gahoro gahoro kugera ubwo umugabo cyangwa se Imana imwambika ikamuhana zahabu ikamwambika na zahabu ariko mwibuke no muri Matayo nanone aho Yesu avuga ko agomba umuntu w'umuhanga yagiye gushakisha ibuye yagera kuntuza kuko iryo buye akagurisha ibyo yari atunze byose akaza akagura umurima warimo iryo buye muri makeya rero ntabwo ushobora gusoma Bibiliya udafashe ijambo ibuye ngo rikoreshe ntibishoboka nino Zaburi twasomaga ya 94 icyenda na gatanu barimo kutubwira ko tuza kuvugiriza impundu Uhoraho tukamurata we rutare rudukiza tumuhimbire indirimbo n'ibindi bisingizo ngurwo urutare rero rudukiza ni narwo tugiye kureba muri iki kiganiro murakoze ndumva ariko natangira Murakoze cyane. Nuko urakoze rwose kutunyuramo uburyo amabuye turayasanga henshi koko nibyo kereka ku bantu bakunda gusoma Bibiliya bazabona koko ko amabuye agaragara henshi. Wenda kugira ngo twinjire neza mu kiganiro cyacu natangira nkubaza wenda ikibazo. Bo hari ahantu muri Bibiliya cyangwa wenda batugaragariza bo amabuye manini bayita urutare navuga ngo urutare ariko wenda reka duhere aho batugaragariza mu ubwoko bw'Abayisiraheli buva mu Misiri bukagera mu butayu bukagira inyota Uhoraho akabwira Musa ati
akubita inkoni ku rutare ikavamo amazi, urutare rukavamo amazi. Nibaza se urwo rutare rwavuyemo amazi ubwo ibyo bintu byo ni kandi urebye kenshi koko ubona henshi ahantu henshi hari urutare ntago amazi akunda ko ntago yabona anapfumurira ibyo bintu byashatse bishaka kutubwira iki muri make urakoze reka noneho nsubire inyuma gato ndashaka gukora ntuza kwiruka gato kuri muri Bibiliya ngerageza kwerekana aho urutare cyangwa se ibuye rihuriye na Yezu Kristu cyangwa se rihuriye n'Imana noneho utwo tubazo wenda umuntu aragenda atuboneramo igisubizo kuko ikintu cya mbere wenda dufate nko mu gitabo cy'abacamanza hari aho batubwira umugore wa Abimeleki ni intambara zira ntambara zo muri Bibiliya tuzi ko ntabwo ari tuzi ko iyo tuvuga intambara ntitwari dutekereza igihugu kirimo kurwana ikindi abantu barimo barwana ibyo ni intambara byo bibaho bizanahoraho ahari umuntu uyobowe n'inda ye cyangwa se uyobowe n'ubwenge bwe utewe n'Imana intambara ntizizabura izi ntambara zose rero ubona ntabwo n'abazitirira Imana si izayo ahubwo ni intambara ziranga cyangwa zijyana n'abantu ariko intambara zo tubona muri Bibiliya ni intambara zijyana mu kwemera zijyana mu bintu tugomba kugeraho amabuye batubwira muri Bibiliya afite akamaro ako kamaro rero ni akahe akamaro ka mbere k'ibuye ngo ni ukugera gute ni uko ibuye rigomba kutumara inyota nacyo kibazo wabazaga iryo bari rigomba kutumara inyota muribuka ko cyangwa se nutekereza neza uraza kwibuka yuko nko muri mwibuka Misiri Exode 17 ariho batubwira byo bya Meriba na Mara aho Musa akubita Imana ngo tugende ukubite inkoni iyo nkoni uyikubite ku rutare urwo rutare ruvemo amazi munywe ibyo ngibyo biba no kuri Samusoni avuye kurwana hari ahantu ava kurwana hitwa Irehi none akaza yananiwe noneho yagera imbere y'urutare urwo rutare rukaba rwari rurimo ruvamo amazi arimo kuyamo nunayitegereza neza uzasanga ko amasoko menshi amasoko ndavuga mu bisanzwe amasoko y'imigezi abamanuka ku rutare ibyo twita shite wenda abakunda kureba muzare kuri internet nda nka shite do Niagara ubona ko ari amazi amanuka ku rutare ubwo rero urutare ntituri rutandukanye n'amazi kubera ko nujya no mu mazi uzasangamo amabuye mu mazi ahenshi cyangwa se mu nyanja nyinshi haba harimo amabuye abayisiraheli bajya kwambuka bava mu Misiri bajya mu gihugu cy'isezerano bambuka mu mazi ubwo ariko icyo gihugu cy'isezerano ni ubwa kabiri kuko ubwa mbere bambuka kuri Nili igihe abo muri Egiputa bapfa ubwa kabiri noneho bakambuka bakandagiye ku mabuye ubwo noneho ni Jozuwe wayoboye bakandagira ku mabuye 12 ayo mabuye 12 bakayaterura noneho bakayajyana hehe bakayajyana bakayubakamo urutambiro ruzajya rutuma bahora bibuka ibyo bintu byabaye muri make rero amabuye 12 amabuye dutoragura mu mazi ni ikimenyetso cy'ukwemera n'urukundo tugomba kugirira Imana ngaya amabuye 12 kuko 12 ubwabyo ninuza ni kiliziya ni ikimenyetso cya kiliziya intumwa 12 amabuye 12 ya miryango 12 imiryango 12 iri mu gitabo cy'ibyahishuwe ayo mabuye 12 iyo miryango 12 ayo mabuye bakura mu mazi ni ukuvuga ko mu mazi nta kindi ushobora gukuramo uretse uko kwemera uretse uko kuri kw'Imana ubwo rero kuba tugomba gukura mu ibuye amazi yo kunywa ni uko Yezu we nk'ibuye we nk'urutare ari we ugomba kuduha amazi umusaruro ujya gukubita kuri ku rutare cyangwa se woherezwa ku rutare
ni ukubibutsa yuko barimo kubura ukwemera. Uko kwemera nta handi bagomba kugukura uretse kugenda begereza ijambo, begera ku rutare. Niyo mpamvu rero Imana imubwira iti genda wegere urutare, genda usange urutare. Usanga urutare rero kwa Musa hariya ni ukugenda agiye gusaba amazi cyangwa se agiye gusaba iyo migezi idudubiza iva muri Yesu. Ngira ngo iyo migezi idudubiza banayitubwiye muri Yohani 7, ariko ntabwo ari iyo migezi yonyine idudubiza, ahubwo iyo wegeye urutare, urutare nk'ukwemera, nta kindi gishobora kuvamo. Urutare nka kiliziya, kiliziya nk'ukuri, nta kindi gishobora kuvamo uretse iki? Uretse ibitunga ubugingo bwawe. Ubwo rero uko ugenda wegera ijambo ry'Imana bivuge gutyo, uko ugenda ukomeza gukubita kuri iryo jambo ry'Imana, uko ukomeza ugenda ukubita umutwe wawe kuri iryo jambo ry'Imana, uko ukomeza kugenda wegera iryo jambo ry'Imana, noneho hagenda havamo amazi, amazi akumara inyota. Wibuke ko dufite ibintu bibiri twaremanywe. Twaremanywe inzara, turemanywa tugira n'inyota. Ibyo nuko ari bibiri turabifite. Inyota kubera iki? Kubera ko buri munsi tuba dushaka kumenya. Uze kureba inshuro warebye kuri interineti uyu munsi, inshuro warebye kuri telefone, inshuro wumvishe niba ikiganiro cyasohotse, inshuro waba wumvishe niba icyigisho cyasohotse. Iyo ni inyota yo kumenya twaremanywe, idashobora kuzashira igihe cyose turiho. Ariko nanone iyo inzara y'ihe dufite ni inzara yo gukundwa. Niyo mpamvu umuntu aribaza bamvuzeho iki, bantekerezaho iki, wenda ngo turaza kubivugaho, bantekerezaho iki, ese nakora iki, ese uriya muntu anyangira iki, uriya muntu namukunda nte, bariya bampora iki? Iyo ni inzara yo gukundwa. Ubwo rero umuntu yaremye ibintu bibiri, gukunda no kumenya. Niyo mpamvu rero nibyo dusoma muri Bibiliya, haba harimo kimwe kidufasha gukunda, harimo n'ikindi kidufasha kugira gute kumenya. Kuko Bibiliya nibyo biryo byacu, Bibiliya nicyo nigomba kutumara inyota. Ndumva tubisanga muri Zaburi ya 37, aho batubwira ngo umva araryoha. Ubwo rero nkiri kuri iryo buye rero, iryo buye ritumara inyota, ni uko inyota ivugwa muri Bibiliya ni inyota yo kumenya. Ubwo rero kugira ngo umenye, uzamenye ubikuye hehe, uzabimenya ukuye muri Bibiliya. Kumenya Uhoraho nako kumenya Uhoraho nibwo bwenge, cyangwa se niko gushira inyota. Ubwo rero iryo buye rishobora kutumara inyota. Iryo buye ni ryo riyobora imbaga. Ibyo rwose ndumva tutabitindaho, wenda tuzaza no kubigarukaho tuvuge kuri Petero. Iryo buye ni ryo ricyaha icyaha n'ubwibone. Muribuka ko bajya gusiramura Abayisraheli bamaze kugera mu gihugu cy'isezerano. Josue akoresha iki? Akoresha ibuye, ntabwo akoresha icyuma, akoresha ibuye. Kubera iki? Kuko ibuye ni ryo ricyaha ubwibone. Nanone iryo buye ni ryo nsanganyarukuta, kuko nta kindi kintu gishobora kubaka ubuzima bwacu nta rindi jambo ryubaka ritari Kristo. Niyo mpamvu ari ibuye ry'insanganyarukuta. Ikindi nanone navuga kuri iryo buye, iryo buye ni iki? Ni uko iryo buye rikoreshwa mu guhana. Muribuka nko muri Yohani 8, umugore wagiye kumutera amabuye. Kubera iki? Kuko ibuye ni ibyo bakoreshaga bahanisha. Muri Yohani 8:59 nanone batubwira iki? Batubwira ko Yesu acika Abayahudi bagiye kumutera amabuye. Gutera amabuye ibuye, kubera ko nababwiye ko rivuga ukuri cyangwa se rivuga ubumenyi bw'Imana. Ikintu cyose cyica ubumenyi bw'Imana cyahanishwaga iki? Cyahanishwaga guterwa amabuye. Kubera yuko wenda nabivuzeho cyangwa ngiye kwigarukaho, ntabwo iyo umuntu ajya kwica ikinyoma akoresha ubuhiri, nta nubwo akoresha imbunda, ntabwo imbunda yica ikinyoma. Ikinyoma ni igitekerezo, igitekerezo gihanwa n'ikindi gitekerezo, igitekerezo kirwanywa n'ikindi gitekerezo. Niyo mpamvu rero iyo muri Bibiliya batubwiye gutera amabuye, tugomba kumva iki? Tugomba kumva ko gutera amabuye ari ukugira, ari uguhashya ikinyoma. Ngira ngo rero naryo jambo dukunda gukoresha ngo noneho barantera amabuye, ngo noneho barantera amabuye, ariko mu by'ukuri kugutera amabuye ni uguhashya ikinyoma. Ubwo rero muri makeya, impamvu mu ibuye havamo amazi ni iki? Ni uko ibuye ubwaryo ni ukuri kw'Imana. Ukuri kw'Imana niko kugomba kutumara inyota. Kubera bya bintu bibiri navugaga, dufite inzara yo gukunda no gukundwa, dufite inyota yo kumenya
yo kumenya Imana no kumenya ibidukikije. Ngaho rero nguko wenda sinaba ngisubije gutyo nihuse. Murakoze cyane. Bo dukomeze ariko tubone bo uyu munsi ntabwo twifuza ko tubatinza cyane, niyo mpamvu wenda twazagarukaho nyuma ariko bitewe n'ibibazo mwatubajije abazakurikira ikiganiro. Reka rero mpite nibariza ku bijyanye, urabona ko muri Bibiliya tubonamo ayo mabuye wagiye uyanyuramo uhereye wenda aho tuyasanga bwa mbere ko ari muri Edeni, kugeza aho Bibiliya igenda itwereka nyine urutare. Ayo mabuye yaba matoya yaba n'amanini kugera wenda kuva kuri urwo rutare rinini, ibuye rinini cyane, kugera kuri wa musenyi watubwiraga, byose byaba bivuga byaba bitumara inyota kimwe, cyangwa se wenda byaba bidufasha kurushaho kuryoherwa kimwe na Nyagasani. Murakoze. Sinzi ngo uko byagenda kose icyo wakura muri Bibiliya, wakura muri iri buye, wakura kuri uru rutare, ako wakuramo kose kakuryoherera cyangwa se kakugeza ku nzira y'umukiro. Ariko noneho ntabwo ayo mabuye afite agaciro kamwe. Wenda urebye nko mu gitabo cya Daniyeli bakwereka ko hari ikintu gikoze mu muringa gifite gikozwe n'amabuye y'ubwoko bune. Bahera kuri zahabu bakagenda bamanuka bakarinda bagera kuri feza. Hari ntabwo nzi mu Kinyarwanda, mu Kinyarwanda ntabwo mbibona. Ubwo iyo bakubwira ko bahera hejuru, ni ukuvuga ko iyo bahereye kuri zahabu ni ubukungu ndengakamere, ni ubukungu ndengakamere ushobora gukura mu ijambo. Ni nayo mpamvu ahantu uzabona bakubwira ko habamo gukoresha zahabu, ujye wumva yuko aho ngaho barimo kukubwira umuntu ufite ubukungu ndengakamere, wenda nkaba mu ubukungu bw'ijambo, ubukungu bw'Imana, ubukungu bw'ingoma y'ijuru. Wenda nkaba mukire wa Lazaro batubwira wagambaye neza yicaye wamerewe neza, hariya ni ubuhe bukungu bakubwira? Barimo kukwibutsa ko Abisirayeli bazi ijambo ry'Imana, bari bazi ijambo ry'Imana, ariko reka bapfira ubusa, ntibabashe kurikoresha, ntibabashe kuritanga. Kubera ko iyo ufite ijambo ry'Imana nturitange, ntubashe kurigeza ku bandi, ntubashe kuba ingirakamaro ku bandi, rigupfira ubusa. Nicyo hari yaba biba bivuga. Ubwo rero igice cya mbere cyo hejuru ni zahabu. Iyo bakubwiye zahabu, ujye wumva abantu bafite ubukungu bw'indengakamere mu bintu by'ijambo ry'Imana, mu bukungu bwo kumenya Imana. Ubwo rero uko bigenda bimanuka bikagera ku musenyi, ni bya bindi rusange, ni bya bindi buri wese afiteho ashobora kugeraho abishatse. Wenda nkoze ikindi kigereranyo, wenda kikindi ugaruka muri Bibiliya, iyo bakubwira umusenyi ni kimwe n'uko bakubwira ibicu. Ibicu ni ukuvuga ni ibintu rusange, ni ibintu buri wese ashobora kubona. Ariko uko igicu kigenda kigiraho, ugenda ugana kunuza kuri cya kirere cy'ubururu, ni kugenda urushaho kureba neza. Ubwo rero niryo jambo ry'Imana, uko ugenda uva muri uwo musenyi wo ku nyanja, no kuvuga ibintu rusange byinshi cyangwa se by'akavuyo mbivuge gutyo, ni kugenda uzamuka noneho ugenda usanga ibintu by'agaciro. Ibyo ngibyo Imana irabidukorera, ibyo ngibyo Nyagasani Yezu arabidukorera. Ubwo rero muri makeya ntabwo amabuye afite agaciro kamwe. Icya kabiri, muri Bibiliya iyo bakoresheje ikintu kinini ni ukuvuga inyanja, ubundi bakakubwira ko wenda Yezu yari ku kiyaga cya Tiberiyade, ibyo akorera ku kiyaga biruta ibyo akorera ku nyanja. Kubera iki? Kuko ikiyaga ubungubu watangiye kwegera ibintu bifite agaciro gakomeye. Iyo akubwira ko yicaye hafi y'iriba rya Yakobo, ubwo turi muri Yohani 4, aho ngaho noneho warushijeho kwegera ibintu by'agaciro gakomeye. Ni ukuvuga rero ko uko ugenda uva mu bintu bya rusange biba bifite akamaro ariko ka rusange, ugenda wegera uko bigenda biba bito bito bitoya. Kubera ko niba wenda tufashe nk'amazi, ni urugero, amazi ava ku nyanja akazarangira abaye iki? Yabaye ikime. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wicaye ku kime niwe ufite rwose ntuzi ijambo ry'Imana rikomeye ryo mu rwego rwo hejuru. Ariko ubwo kubera ko turi kwibuye, ubwo kuva kuri zahabu ugenda ujya ku nyanja, iby'inyanja nibyo biri kure, nibyo bifite agaciro gakeya, ariko agaciro k'ijuru noneho kuzamuka uza kuri zahabu ni ukugenda wegera ijuru cyangwa se wegera ubukungu bw'Imana. Wenda no mu gutura
bari abami batatu baza gutura Yezu, uziko mu byo bamuzanira harimo na zahabu, ariko si zahabu gusa, kuko ubwo ngubwo batuye zahabu ni uko amabuye yose ushobora gutura aho yatuye. Iyo utuye zahabu ni wanga ikintu cyose kigishobora kuba gifite agaciro mu rwego rw'amabuye, ukiraza guhagararwa n'iyo zahabu. Nicyo biba biriya biba bivuga. Wenda ubwo nubwo ndimo kugenda mvuga utuntu twinshi icyarimwe, ikintu iyo ufashe ikintu gikuru muri Bibiliya cyangwa ikintu kimwe muri Bibiliya gihita gihagararira ibindi byose bisigaye. Nka hariya rero iyo bakubwiye wenda ko baje gutura Yezu bakamuzanira zahabu, kuba bamuzanira zahabu ni ukuvuga yuko bamutuye ubukungu bwose bashobora kugira mu rwego rwo kwemera, mu rwego rw'ijambo ry'Imana. Mu rwego rw'ijambo ry'Imana. Okay. Reka nongere nsimbuke gatoya. Hari n'ubundi muri biriya buryo Musa hari ahantu Nyagasani yamuhaye amabuye, ariko ari Nyagasani wayanditseho. Buriya buryo bwo ayo mabuye, buriya buryo bwo kwandika, narindi kubitekerezaho mbona hari ahandi. Nanone Yezu wavuze kuri uriya mugore bari bagiye gutera ariya mabuye, ariko Yezu we yarunamye icyo gihe yandika ku itaka. Ko kwandika ku ibuye no kwandika ku itaka hari aho byaba bigiye guhurira kuri Nyagasani, urabumva? Wenda nk'uko aruvuze ibuye, umuntu ashobora kuva ku ibuye akagera wenda kuri wa musenyi, aricyo kintu cyoroheje nakigereranya n'iryo taka, nabyo byaba bijya kuba kimwe. Hari ariko ubice k'itaka, none iyo wavuze itaka aho turi mu kintu kigiye hejuru, uri itaka ryigiye hejuru, kuko bakubwira ko n'umuntu abumbwa mu itaka. Urumva ko itaka ryigiye hejuru mu rwego rw'ibintu bikomeye. Ariko noneho iyo bakubwiye ko Musa ahabwa amabuye abiri, biriya bisate bibiri by'amabuye, hari igisate kimwe, ubundi wakubwiye ibintu bibiri ujye wumva isezerano. Ikiriya ni ikimenyetso cy'isezerano hagati y'umuntu n'Imana, ni ukuvuga ngo hari ibyo umuntu agomba gukurikira n'ibyo Imana igomba gukurikira, ni ukuvuga ngo hari ibigenga ubukungu bw'Imana, hari n'ibigenga ubukungu bw'abantu, noneho bikaba byari biri kuri ibyo bice bibiri. Ngiriye iryo kuri iryo sezerano ryari rimeze. Ubwo rero kuba byanditse ku ibuye ni ukuvuga ngo ni ijambo ry'Imana, abantu bagomba gukurikira cyangwa se iryo sezerano ni ijambo ry'Imana, niyo mpamvu byari byanditse ku mabuye. Biriya bisate bibiri, kimwe gihagarariye umuntu cyangwa se gihagarariye abantu, ikindi gihagarariye Imana, ni nayo mpamvu ari amategeko. N'uyu yarebye ubona ko ari ibice bireba umuntu n'ibindi Imana isa n'ifata isezerano ryayo cyangwa se ry'icyo igomba gukora. Ariko noneho ko kwandika ku butaka cyangwa se kwandika uzi ko naho batubwira ngo nakwanditse ngo kwandika mu gahanga, nzakwandika mu biganza. Noneho kwandika ku butaka, kwandika ku mabuye, ni uko muri Bibiliya ikintu cyitwa kwandika, iyo bakubwiye ngo icyo kintu cyandike, turanabifite mu byahishuwe 21, byandike. Kwandika ni ukukubwira ko icyo kintu abantu bemerewe kukimenya. Ni ukuvuga ngo kwandika bivuga bemerewe kubimenya, nta bwiru burimo. Iyo yanditse nta bwiru burimo. Ubwo rero na hariya Yezu wandika ku butaka, wenda ntabwo nabitindaho cyane kuko wenda nshobora kwinyuramo, ariko ndimo gutekereza cyangwa navuga ko kwandika hariya ku butaka ari ukubibutsa yuko ikibacira urubanza ari icyanditse, igica urubanza ni icyanditse, kandi nabo ubwabo cyabaciraga urubanza. No kubibutsa ko ibyanditse ni ukuvuga ngo iyo bakubwiye ngo ikintu kiranditse ni ukuvuga ngo urabizi. Muri Bibiliya kwandika ni ukuvuga ngo umenyeshe. Iyo bavuga ngo wandika icyo kintu ngo ibyo ngibyo ndabyandika cyangwa ngo mpabwe inyandiko, ni ukumenyeshwa, ni ukumenya. Ubwo rero ntabwo nabitindaho gutyo, ahubwo icyo navuga ni nko kuri Musa, kuko Musa na Josue nibo bahagarariye amabuye cyane cyane. Urabona nka Musa yicaye ku ibuye kugira ngo abashe kurwana nabwo n'Abamaleki, kugira ngo abashe kurwana nabo. Igituma iyo yicaraga ku ibuye yatsindaga,
yamanura amaboko ryawe ananiwe, nako akicara ku ibuye. Kwicara ku ibuye ni ukwicara ku ijambo ry'Imana. Nta muntu wicaye ku ijambo ry'Imana utsinda. Umuntu wicaye ku ijambo ry'Imana, wicaye mu ijambo ry'Imana, ntabwo mvuze uwicariye, mvuze uwicaye. Ntabwo mvuze uwicariye, mvuze uwicaye. Umuntu wicaye ku ijambo ry'Imana ntashobora gutsindwa. Buriya ni cyo baba bakubwira hariya. Abayisraheli rero uko bamanuraga amaboko bakayavana ku ijambo ry'Imana cyangwa bakavana ku Mana, kuko Imana n'ijambo ryayo ni kimwe, icyo gihe baratsindwaga. Ariko bakongera bazamura icyubahiro bafitiye Imana cyangwa bafitiye ijambo ry'Imana, bakongera bagatsinda. Ushaka gutsinda rero aba mu ijambo ry'Imana. Ubwo nanone wenda nka Josue nawe muzabibona yuko mu bihano batanga hari n'aho bagenda bakinjiza abantu harya gurote mu Kinyarwanda bita mu buvumo, bagafunga bakoresheje amabuye. Igifunga umwanzi ni iki? Ni ijambo ry'Imana, ni ibuye. Ugomba gushyira uwo muntu kure ukamufungisha ibuye kugira ngo atagaruka. Umuntu agomba uwo mwanzi wawe nta kindi kimufunga, ugomba kumufungira mu buvumo ukamufungisha ibuye. Ariko ibuye turimo tuvuga, ntabwo turimo kuvuga ibyo ibyo abantu bakora by'ubugome. No, turimo kuvuga ibintu by'ukwemera. By'ukwemera umuntu ufite ibuye afunga umwanzi, afunga umunwa w'umwanzi, afunga umwanzi uwo ari we wese. Iyo ufite ibuye, iyo wegamye ku ibuye, iryo buye niryo ritsinda abanzi, niryo ritsinda ikinyoma, ibintu byose. Uyu ufite iryo buye, no kuvuga ufite ijambo ry'Imana, uratsinda. Ubwo twakomeza kuko ngiye kuvuga ibyo nakibi nabiraramo. Urakoze cyane. Bo reka dusa nkaho tugenda mbaza ikibazo cya nyuma nari mfite ku bijyanye n'amabuye. Ni ukubera iki Yezu Kristu yise Simoni mwene Yonasi Petero cyangwa se urutare? Ubwo byaba bifitanye isano n'ibyo twari turimo, n'ibyo twari tumaze kuvuga, kubera ko muri Yohani niho bivuga neza ati ngo Simoni mwene Yonasi, kuva uyu munsi uhawe izina rya Petero, aribyo bivuga urutare. Efasi muri Yohani 1:42. Yego. Ubwo Yesu nako muri Matayo 16 18 ho bakabivuga neza, aho bakavuga ati kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye. Yego rwose, nibyo saho waganaga naho naganaga ngira amenye se iyo kiliziya rimwe na rimwe tuvuka mu kiliziya Gatolika bakunda kuvuga ngo ikibazo rero papa ahagarariye. Ariko wenda reka tugarukire kuri ibyo ngibyo byanditse muri Bibiliya, noneho tubihuza n'iryo jambo ry'Imana n'uburyo wenda Yesu Kristo yise Petero urutare. Iki kibazo ntabwo kigoye kucyumva niba twakomeje kuvuga urutare. Ntabwo ari ubwa mbere Imana yaba ihaye izina umuntu ry'indengakamere. Ariko ubwo kubera ko tugiye kuvuga kuri Petero, reka tubanze dutekereze gatoya. Yakobo ahinduka nde? Ahinduka Isiraheli. Yego. Igihe kinini Imana iyo imuvuga imutubwira nka Yakobo, kuko na Petero muri Yohani 1:42 mutubwira ahinduka Kefasi cyangwa se urutare cyangwa se Petero. Ariko igihe kinini Yesu yakomeje kumwita Simoni mwene Yonasi. Igihe kinini yakomeje kumwita Simoni mwene Yonasi. Nibyo koko, kubera ko hari yamubwiye Simoni mwene Yonasi urankunda inshuro eshatu. Ubwo mu ivanjiri ya Yohani ho nta nubwo bavuga Simoni mwene Yonasi, bavuga Simoni mwene Yohana. Ubwo ntumbaze nako kanaka, ariko ubwo ntabwo ndabasha kukabonera igisubizo, ariko ubwo wenda kizaza umunsi umwe. Ubwo rero iyo Imana yita Yakobo ikamwita Isirayeli, kandi ayo magambo agakomeza gukoreshwa muri Bibiliya, kuko bakunda kuvuga Yakobo bakavuga na Isirayeli rimwe na rimwe, usanga mu nteruro zimwe. Irimo Yakobo, irimo na Isirayeli. Ntabwo aba ari ukwibeshya. Naha rero kutubwira ngo Simoni
nako we Simoni ubundi ukongera kumva tubwiye Petero rimwe na rimwe bagakoresha Petero ubundi bagakoresha Simoni nuko hari icyo Imana ibishaka kutubwira batubwira Yakobo. Yakobo uzi ko izina rye rya mbere ryari iki? Ryari umuntu ufashe ku gatsinsino. Ni icyo ngicyo rivuga, ufashe ku gatsinsino. Wenda muze kwibuka mu ntangiriro gatatu ndumva ari 14 cyangwa 15 batubwira ngo inzoka izaruma Ajya ku ku gatsinsino. gatsinsino. Ngo rimwe na rimwe iyo usoma Bibiliya ujye witondera ijambo, waryumvishe Imana ishimwe, ntiwaryumvishe nta kibazo gihari, ariko ntukajye wihuta, ujye ukomeza ubigendemo gahoro ubyitondere. Ubwo rero Yakobo ufashe kunoza ku gatsinsino, hari n'igihe ava ku rwego rwo gufata ku gatsinsino noneho agahinduka iki? Agahinduka Imana y'ingabo. Kuko iyo uvuze Israheli ni Imana y'ingabo. Donc Dieu de l'armée, Dieu des armées. Ni Imana y'ingabo. Navuga ngo ni umuntu witwa Imana y'ingabo. Ariko ntabwo bimugira Imana. Ntibinamugira ingabo. Navuga ngo aha ngaha Imana irimo kukwibutsa yuko mu rwego rwawe rw'imigendere nk'umwana uyikurikiye cyangwa se nk'umuntu uri mu nzira uyikurikiye, hari igihe kigera ukagira imbaraga zituma witwa Kiliziya. Kuko iyo bavuze ingabo z'Imana baba bavuze Kiliziya. Iyo bavuze ingabo z'Imana baba bavuze Kiliziya. Yakobo rero ukomokwaho n'imiryango 12, Yakobo ufite amazina abiri, Yakobo na Isiraheli, ni kimwe na Petero witwa Simoni, akongera agahinduka iki? Agahinduka Petero. Nawe ahagarariye imiryango 12. Ni ukuvuga ko ahagarariye Kiliziya. Ariko guhagararira Kiliziya nibyo nkunda kubabwira, wenda bo tumenyeranye, ni ukwirinda kuguma ku mazina. Nta muntu n'umwe ujya utunga ubumana muri we, utunga icyubahiro cy'Imana muri we, ahubwo atunga ibingana n'ubutumwa yahawe. Ubu rero hano iyo batubwiye ati uru rutare cyangwa se wowe Simoni ugahinduka Petero cyangwa se ugahinduka ibuye, nuko Imana ibikubwiye yuko uzakura ukava ku rwego wari uriho. Kuko Simoni mwene Yonasi nk'inuma ngo ni urwego rwo hasi, ni inuma. Ubwo bamwe bazakubwira yuko ibyo yavuze yari abihawe na Esprisa, niyo mpamvu bavuga mwene Yonasi, ariko njye ntabwo ari uko nabifata, ahubwo ni ukwibutsa yuko ugomba kuzamuka mu rwego rwo kumenya Imana kugeza igihe winjizwa mu ngabo zayo. Nk'uko hariya Yakobo azamuka akava mu rwego rw'umuriganya cyangwa se umuntu ufashe ku gatsinsino akagera mu rwego rutari urwo gusuzugurwa, ahubwo akaba mu rwego rw'umuyobozi. Na hano rero Petero ahinduka umuyobozi. Ariko noneho ya umuyobozi yagira ubwo ari nacyo kibazo wenda dufitanye n'abakoroso, ntabwo bivuga yuko ahindutse Imana. Amazina yo muri Bibiliya yose iyo umaze kurisoma ugomba gusigarana icyo rivuga, ntabwo ugomba kuguma ku muntu uryitwa cyangwa urihagarariye. Kuko bibaye ibyo ngibyo tumaze giye kumara isaha tuvuga ibuye, ubwo ni ukuvuga ko twajya dusenga ibuye. No, ntabwo dusenga ibuye, ahubwo dusenga icyo rihagarariye. Rihagarariye nde? Kristo. Na hariya rero ntabwo tugomba gutinda kuri Petero, ahubwo tugomba gutinda ku cyo ahagarariye. Ni iki? Kristo. Ubwo rero kuba wahabwa ubutumwa ntabwo bigukuramo uwo muntu. Kuba wahabwa icyubahiro muri Kiliziya cyangwa muri Bibiliya ntabwo biguhindura uwo uri we, ahubwo ukiguha ni ugomba gusigara. Nkunda gutanga wenda ingero, ngiye kuba nk'urugero mu Rwanda. Iyo mpuye n'umuntu akambwira ati Paul Kagame numva u Rwanda, ntabwo nshobora gutekereza ko hari undi muminisitiri wo mu Rwanda, ntabwo nkeneye kumumenya. Kubera iki? Ni uko nguko ibintu biba bigomba kugenda. Ariko noneho haza umuminisitiri uhagarariye u Rwanda, kuri uwo munota azavugira u Rwanda, ariko ntabwo bimugira perezida w'u Rwanda. Ni uko nguko nuza ikozero na Bibiliya ni uko yanditse. Umuminisitiri ashobora kuvugira u Rwanda ariko ntashobora kuba perezida w'u Rwanda. Yego.
ambasaderi ashobora kuvugira u Rwanda, ashobora kuvuga mu izina ry'u Rwanda, ariko ntashobora kuba iki, ntashobora kuba umuyobozi w'u Rwanda. Ubwo rero nawe biriya ni uko nguko kimeze. Ugomba gusoma ukabanza ukanyura ku muntu, wava ku muntu ukarangiriza hehe? Ukarangiriza kuri Kristo. Ubwo rero ikintu cyose usoma muri Bibiliya, iyo utabasha kubonamo Kristo muri icyo kintu usoma, umenye ko urimo kugisoma nabi. Kuko Bibiliya kuva ku ntangiriro kugera ku cyabyahishuwe, nta kindi kintu kivugwamo, nta wundi uvugwamo uretse Nyagasani Yezu Kristo. Ubwo ibindi byose ushobora kubonamo ni uko urimo gusoma nabi, cyangwa se utarabasha kubisobanukirwa. Ariko muri Bibiliya kuva mu ntangiriro kugera mu byahishuwe, batuganya Nyagasani Yezu Kristo. Ubwo turekera ku bipfa n'intuza n'abaporoso cyangwa n'abandi. Iyo Yezu avuze yuko kuri urwo rutare yubakaho kiliziya cyangwa azubakaho kiliziya, ayo kutubwira yuko ku ijambo rye yubakaho kiliziya. Yezu yubaka kuri kiliziya ijambo rye. Aha, ngo ubutumwa bwa Yezu cyangwa se ubutumwa bwa Kristo ashobora kugutiza, ashobora kuntiza. Icyo gihe mba nagiye mu rwego rw'abamarayika mu cya kiganiro twakoraga ubushize, ariko iyo ntuza mpabwa, ubwo butumwa mpabwa, ntabwo bushobora guhinduka ubwanjye, bukomeza kuba ubwa Kristo. Ni nayo mpamvu ibyo nakongeramo, ntabwo nshobora kubyitirira Kristo, ubwo mba nagiye hanze y'ubutumwa. Muri make, iyo umuntu yagombye kuba ameze nka ni nabyo bazakubwira ko Imana ari ubuzima, ariko twebwe ntabwo turi ubuzima, twebwe twakira ubuzima. Eko. Niho dutandukaniye n'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana ni ubuzima, tutwakira ubuzima. Imana ni ukuri, twe twakira ukuri. Ubwo rero nta na rimwe umuntu ashobora guhinduka ubuzima, nta na rimwe umuntu ashobora guhinduka ukuri. Kubera iki? Kubera yuko ubuzima ni Imana, ubwo buzima ni nayo ibutanga. Ubwo wenda twakomeza, sinzi niba turangiza cyangwa hari ikindi byari bigarutseho. Nta kindi nari icyo ni cyo kibazo cya nyuma nari nifuje ko twaganiraho, ariko udufashije nyine kumva ibyerekeranye n'izina n'impamvu wenda kifasi byajeho ko tugomba gusigarana iryo jambo ry'Imana, akaba ari ryo Kiliziya, akaba ari ryo Kiliziya igomba gushingiraho, kubera ko ari ryo umusingi, ari ryo Yesu Kristo nyir'ubwite. Ijambo iyi Imana uvuga ngo ubaka kuri Petero, ni ukuvuga ngo ubaka ku ijambo ryayo rwose. Ibi ngibi Ijambo ndumva, ryayo. ubaka kuri Petero. Ni ukuvuga ngo ibyo Petero yari amaze kuvuga ni ijambo ry'Imana yari avuze, ntabwo yari avuze ibigiye hanze yaryo. Ubwo rero ugomba kubaka kuri iryo jambo. Ariko noneho ubwo icya nyuma nashaka kurangirizaho ni ibibazo, kubera ko bindya ahantu, ariko ntacyo nabikoraho mu butoya bwanjye. Ariko ijambo ry'Imana tujye turisoma uko riri, ntitukajye dushaka kuvuga ngo ibi biranogize, ibi ntibinoze. Iyo dusomye Zaburi ijana mirongo itatu na karindwi, umurongo wa karindwi n'uwa cyenda, mbabarira uhasome, dusangamo ibintu bituma abantu uyu munsi hari barinareba Bibiliya bakavuga bati twebwe tuzi kuyisoma, reka tuyisome neza. Zaburi ijana mirongo itatu na karindwi, umurongo wa karindwi kujya ku wa cyenda, na ntibeshye, Ijana mirongo itatu na na karindwi karindwi. umurongo amasende Zaburi ijana mirongo itatu. Nuwango uyu munsi tugeze mu gihe dushaka gukosora Imana. Umugani w'abarokore, abantu bakosora Imana ngo bambara amaherena, ngo bakosora Imana basokoza, bakosora Imana ngo bagira bate. Ariko ntabwo ari icyo nshaka kuvuga, nta nubwo ibyo ngibyo bifite ikibazo. Ibyo abantu bambara ntabwo bihuye n'imitima yabo, ibyo abantu bambara ntabwo bihuye n'imitekerereze yabo. Wahabonye? Umurongo wa cyenda w'iyo zaburi uratubwira ngo hahirwa abasuzumira ibitambambuga, uzasumira, hahirwa Turuka uzasumira. hejuru, turuka ku banza, turuka kuhera ahantu hava Babiloni. Niho nshaka. Yewe mwari wa Babiloni, wayogoje ibihugu, hahirwa uzakwihimura ibyago waduteye. Hahirwa uzasumira ibitambambuga byawe maze akabihondagura ku rutare. Urakoze cyane. Urimo kumva, kuko twavuze urutare,
reka turuvuge katuruvuge rwose uru rutare rwo kavuga ruzakomeze ruvuga gusumira abo bana b'umukobwa wa Babiloni umukobwa cyangwa se umugore muri Bibiliya ariko ubwo umukobwa turacyari hasi Kiliziya uretse ko aho ngaho ari Kiliziya yakoze amabara ni ukuvuga ngo yigishije ibitigishwa yagushije abantu niyo mpamvu iteye agahinda Imana niyo mpamvu iteye agahinda noneho rero kuba umuntu yasenga umuntu asenga avuga ati abo bana yabyaye abo bana yabyaye no kuvuga n'inyigisho z'iyo Kiliziya kuko Kiliziya ibyara n'inyigisho ni inyigisho n'ibikorwa abo bana ba Kiliziya ya Babiloni ikintu cyonyine gishobora kubakiza ni ukubahonda ku rutare urutare ni Kristo ni ukubahonda kuri Kristo ni ukubashyira kuri Kristo icyo gihe iyo texte wangaga gusoma iyo zaburi wangaga gusoma ni igihombo cyawe bikuraho kutayumva ibyo si ikibazo ariko ntabwo bikuraho ukuri kw'ijuru niko ugomba kujyamo ugomba kwigura ururimi rw'Imana ntabwo Imana ari igomba kwigura ururimi rwawe ubwo rero nk'aha ngaha iyo uhageze uyu munsi turimo gusoma amatexte baduha barabitaruka cyangwa umuntu akaba yabisimbutse nyamara ni ubukungu ni gute se utakifuza ko abayobye bose bakubitwa kuri Kristo umuntu utabyifuza ahubwo uwo nguwo niwe mugome nawe akwiye gusengerwa agakubitwa kuri Kristo agakubitwa ku ibuye ni nde utakifuza gukubita umutwe ku ibuye ryitwa Kristo ahubwo dukubiteho umutwe dukubiteho agatuza dukubiteho ibirenge dukubiteho ubukozi bw'ibi bwacu bwose dukire iri jambo rero bada twese ngo tuzakubi wamaze gukubitwa buri munsi kuri urwo rutare rwose ninde wazazana abo bana ba Babiloni rwose akabakubita ku rutare waba azabasumira akabazana akabakubita ku rutare ariko ubwo iyo ubisomye nyine ukabisomera mu ntuza mu rwego rwawe mu rwego rwo kumva kujya gukosora Imana ubwo icyo kintu uba ugitakaje ariko ikintu nashaka kubibutsa ni ngo ibyo utekereza ni byo sengesho ryawe nushaka kubivuga ntibikora kubitekereza n'ubundi icyo utekereza ni cyo Imana ireba na mbere yo kufungura umunwa iba yakibonye ntidutinye rero gusenga dukoresheje Bibiliya ntidusinye gutinye gusenga dukoresheje iki uru rutare wiri warangiza reka dushimire abavandimwe bazadukurikira wenda bazaduhe n'ibitekerezo kuri iyi ngingo kubera ko isa nk'aho ikomeye kandi ni ndende iyo unarebye muri Bibiliya yose isa nk'aho usangamo aya magambo urutare ibuye mu buryo butandukanye waba ari umusenyi cyangwa se yaba ari urutare runini cyangwa se uko bimeze rwose Bibiliya yose iyo urebye aya magambo agaruka kenshi cyane tuzabigarukaho tureba n'amazi tureba n'ibindi ariko Bibiliya nta kindi cyanditsemo uretse Nyagasani Yezu Kristo nta muntu wanditswe muri Bibiliya nta buye ryanditse muri Bibiliya nta nyamaswa yanditse muri Bibiliya nta byatsi byanditse muri Bibiliya Bibiliya kuva ku ntangiro kugera ku iherezo ryayo nta kindi cyanditsemo uretse Nyagasani Yezu Kristo twite kuri urwo rutare rero turwiture imbere nibishoboka turuhondeho n'umutwe ariko tubone dukize numva ikiganiro cyacu twagisoreza hano wadufasha n'isengesho ni karushaho kutwerekana Nyagasani tukitura imbere Yezu Kristu ijambo ryawe ni ukuri ijambo ryawe ni itara ijuru n'isi bizashira ariko ijambo ryawe rizahoraho ni wowe uhoraho nk'uko ijambo ryawe rihoraho gumana natwe utwiyereke utubere urutare twegamiye utubere urutare nk'ubwo musare yicayeho utubere urutare nk'urwo Josuwe yakoresheje asiramura Abisirayeli tumaremo ubwibone bwacu tumare inzara kandi tumare n'inyota byose ku bwawe ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu amen amen urakoze wiri urakoze nawe kandi mukomeze mugire ibihe byiza.